agaciro kawe karenze n'ubukene ufite, niyo waba wambaye ubusa undi yambaye, ufite agaciro kanini karenze uko wibona n'uko abantu bakubona. Ntabwo agaciro kawe gahuye n'ibyo ufite n'ibyo utunze, kuko urenze aho ngaho. Ariko abantu barimo kugenda bitesha agaciro bakihwanisha n'ibintu batunze. Umuntu yatunga etaje akumva nibwo yageze agaciro, ariko etaje ntikurusha agaciro, kuko ishobora no kuvaho yavaho ubuzima bugakomeza. Kandi na nyuma ya buno buzima hari ubundi buzima inyuma y'ubu ngubu, kuko ibyo ufite uyu munsi uzabisiga, ariko ubuzima muri wowe, agaciro muri wowe uzakomeza ugendana nako, ubane nako iteka ryose. Ntabwo umuntu apfa. Umuntu ava muri buno buzima akinjira mu bindi, uyu mubiri ukabora ukavaho. Kuki uyu mubiri ugushuka? Uyu mubiri ugatuma wigira igitangaza, uyu mubiri ugatuma wigira Imana, ukigira Imana y'abandi, uyu mubiri ugatuma uhindura ingendo wigendesha ukuntu runaka, ukumva wawe igitangaza, urubuturo bw'Imana. Ntabwo uri agaciro gato gakeya nk'uko wibwira cyangwa nk'uko ubitekereza. Kuko Imana igutuyemo, umwuka w'Imana ugutuyemo. Ariko umwuka w'Imana n'Imana ntabwo bitura muri wowe ku gahato. Iyo ushatse uzanamo imyanda, kuko kuri urwo rusengero ugomba kuba rwera, iyo uzanyemo imyanda ukazanamo pubere, uzagera ahantu barunda imyanda, uzumva ukuntu hanuka, nawe ntiwahaba. Imana ikunda abana bayo, ikunda ubwoko bwayo, nawe iragukunda. Ariko irashaka ko wiha agaciro, ukamenya uwo uriwe, ukamenya ko urusengero rw'Imana umwuka gutuyemo, hanyuma ukemera uwo mwuka kazi kaguturamo, ntiwemere ibindi byose ko byinjiramo ngo biguhindure ikimoteri cy'imyanda, hanyuma ibya bindi byose by'ibinyamwanda byinjiremo. Yesu nashimwe bene data aho muherereye hose, haba muri uru Rwanda, hano mu gihugu cyacu, mu bihugu bidukikije, ndetse muri Afurika, ndetse no ku yindi migabane yose y'isi. Turanezerewe cyane kuko twongeye kubonana turi bazima. Ndagira ngo uhe Imana icyubahiro wowe muzima, kuko hari abandi bari ahandi batabasha kuvuga, batabasha kureba, bari kwa muganga cyangwa se barangije kugera ahacecekirwa. Ariko Imana ishimwe ihimbazwe, kuko nge nawe tukiri bazima, Imana ikaba yaratuzigamye, Imana yacu ihabwe icyubahiro. Nanone rero nejejwe n'uyu mwanya mbonye wo kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. Nitwa Rutayisire Emile, ndi umuvugabutumwa. Ndagira ngo rero ufate aka kanya, ntugire ikindi kikurangaza, kandi nunareba urebe urangize, kuko hari igihe umuntu areba igice agatwara ubutumwa bw'igice, cyangwa se n'icyagomba kuvamo kikamugira akamaro akagitwara igice, ntikigire icyo kimumarira. Ubundi nunabishima ujye usharinga n'abandi, nabo bahe kugira ngo tubashe gusakaza ubutumwa bwiza, kandi bubashe kugera ku bantu bose uwo mugisha tuzawusangire. Uyu munsi rero ndagira ngo tuganire ku kintu gikomeye, usanga abantu benshi babuze, ikintu cyitwa identite, ikintu cyitwa umuntu yakita irangamimerere, cyangwa se icyo umuntu ari cyo. Mu ijambo rivuga ngo ariko mwebweho, iyo hajemo ijambo ariko, riba rikwereka ikintu ugomba kwitondera. Biriya bimeze kuriya, bariya bimeze kuriya, bakora kuriya, bigenda kuriya, ariko wowe witonde. Ariko mwebweho. Reka dusome rero ibyanditswe bibiri. Turasoma ibaruwa ya mbere Pawulo yandikiye Abakorinto, igice cya gatatu umurongo wa 16 kugera ku wa 17. Haratubwira ngo ntimuzi ko muri urusengero rw'Imana, kandi umwuka w'Imana ari muri mwe. Umuntu utsemba urusengero rw'Imana, Imana izamutsemba
kuko urusengero rw'Imana ari urwera kandi urwo rusengero ni mwe mu rusengero rw'Imana. Amena. Imana ishimwe. Turongera dusome mu rwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya kabiri umurongo w'icyenda n'uw'icumi. Haravuga ngo ariko mwebweho muri ubwoko bwatoranijwe abatambyi b'ubwami ishyanga ryera n'abantu Imana yaronse kugira ngo mwamamaze ishimwe ry'abahamagaye ikabakura mu mwijima ikabageza mu mucyo witangaza. Kera ntimwari ubwoko ariko none muri ubwoko bw'Imana. Kera ntimurakababarirwa ariko none mwarababariwe. Iri jambo riravuga ngo mwebweho. Hari uko uyibona, hari uko isi kubona, hari uko wifata, hari uko isi yifata, hari ibyo uhuriyeho n'isi, hari ibyo uhuriyeho n'abantu, uko wifata, uko ugenda, uko utekereza, uko ukora. Ariko Bibiliya ikavuga ngo mwebweho, woweho, si uko nguko. Bimwe mu bibazo abantu benshi bafite muri ubuzima bw'uyu munsi ndetse no ku isi muri rusange, niba atari na bose natwe twese dufite ikibazo cyo kumenya abo turi bo, kumenya aho twavuye, kumenya aho tuva n'aho tujya. Mu by'ukuri abantu benshi ibibazo bafite muri iyi minsi biterwa no kutimenya neza no kutisobanukirwa. Ugasanga wenda umuntu arabona ibintu bikorwa n'abantu benshi akumva yabikora nkabo, arareba uko abantu bambara ibirebire cyangwa iby'impenure nta atabajije kubera kureba, kwitegereza no kwigana, hanyuma agahita ashorera muri icyo ngicyo agakora nk'uko abandi bakora, akareba uko abantu barimo gukora hano hanze nawe agashaka gukora nkabo, ahereye ku byo bafite, ku byo batunze, akumva yatunga nk'uko batunze kandi ntarebe neza ese aba bantu ubwo bayifite bagaragara neza, batuye neza, bambaye neza, barebeka neza. Ibi bintu batunze ni bizima ku buryo nabigana nkakora nkabo? Ese nubwo bayifite nta bibazo bayifitiyemo, nta bibazo babitungiyemo, batunze ibintu bituma bagaragara neza ariko se nta bibazo bafite byatuma wenda wowe iyo nzira baciyemo cyangwa nibyo bafite utabyirukanyiramo ngo ubijyemo? Ko buri muntu wese kugira ngo agere ahantu agira inzira aba yaciyemo, agira uko abigenza, agira uko abyifatamo, agira imbaraga ashora, agira uko abigenza. Hanyuma ikintu kisha abantu uyu munsi rero ni ukwigana. Aho isi igeze, uko ugenda, uko abantu bavuga, ukumva abantu bagiye hariya baravuze, umuntu akajya hariya ku mbuga nkoranyambaga, ibintu byose agatura hasi n'ubuzima bwose agatura hasi, n'undi nawe akamwigana, n'undi akamwigana. Bamwe ntibarebe imiryango basize inyuma, ntibarebe abana babo, ntibarebe iki, ntibarebe ejo hazaza, agatwika nyine kugira ngo arebe amaviyuzi. Ariko mu by'ukuri ikintu kibitera nasanze ni uko utimenya umuntu uwo ari we ngo amenye aho yavuye, amenye aho ajya, amenye uko agomba kwitwara, yisobanukirwe. Ndagira ngo uyu munsi rero tuganire kuri icyo kintu cyo kwisobanukirwa. Ushobora kuba wumvaga wisobanukiwe, ni byiza. Ushobora no kuba urimo kwishidikanyaho, wibaza uwo uri we, aho wavuye, aho ugana, mbese mu by'ukuri utazi uko uhagaze. Ushobora no kuba usanzwe uri umuhanga, ariko ndagira ngo untize uyu mwanya, untize n'amatwi, tubiganireho. Kuko umuntu ahora yiga, hari icyo ushobora kwigira mu byo ngiye kuvuga,
mu byo mvuga hakanye kandi ikaba byakugirira byakugirira akamaro. Mu byukuri rero ikintu kiye gituma abantu bahura n'ibibazo nuko bifata. Hari umuntu wireba iyo umuntu agiye mu ndorerwamo agiye mu kirori hari uko yireba abona amaso abona amazuru abona umunwa abona igihimba abona amaguru abona amaboko mbese agira uko yibona. Kandi ngo abahanga bavuze ko nta muntu n'umusa nundi kandi koko ni ukuri hagira uko yibona rero hari uwireba rero mu ndorerwamo mu kirore cyangwa akitekereza cyangwa yareba n'abandi akumva umuntu agarukiye kuri uwo mubiri ku mubiri umubiri afite ibyo bintu akabyirata ibyo bintu akabona ni igitangaza hanyuma bigashapinga uko yitwara mbese bikamugira ukuntu yakwiriye umubiri akagira uko yitwara akagira uko yifata akumva bayigitangaza kubera uwo mubiri nyine uyu nguyu nyine uyu mubiri twambaye uyu nguyu wo rujya mu gitako ukabora hari nundi wireba wageze ku rundi rwego ariko akabona uyu mubiri dufite umeze nk'ikote umuntu yambaye byarindi umuntu agira ahantu agakuramo hanyuma arangiza akamanika ahantu akazarisubizamo cyangwa se ntarisubizemo akarifata nk'ikote nk'umwambaro no kuvuga ngo uwo ngo yarenze ku rundi rwo ku rundi yageze ku rundi rwego ntago yisanisha n'umubiri neza uyu nguyu ubora ahubwo umuntu amubona mu buryo bugari uwo nguwo rero afite n'ukuntu yifata afite n'ukuntu yitwara kuko ntabwo yisanisha na wa mubiri ubura hanyuma hari n'undi wireba akavuga ati ngende uwo kwa kanaka mvuka kwa kanaka kikaba ikivugo akamwirahira akaba igitangaza cyo kwa kanaka nakoreke kubera ngo nuwo kwa kanaka hari n'undi wireba mu moko runaka yakwireba akisanisha n'ubwoko runaka akumva ni proud ni fier kwitwa mu bwoko runaka akaba yakwica igihugu akica umusozi kubera ko ari urwego runaka abantu rero bafite uko bibona urumva ubu bwose ubwo buryo bwose ni uburyo abantu bafite ikibazo cya identity bafite ikibazo cyo kumenya bari bo kandi ubwo kutabimenya cyangwa kubimenya nabi cyangwa kubimenya neza nibyo bigena uko umuntu yitwara ni nabyo binatuma muri uko kwitwararika hari ibyo yirinda hari bitamugeraho hari abandi rero bireba ngo bakabona barasa n'inguge kubera ko isi yavuze ngo abantu baturutse ku nguge ntibaremwe n'Imana baturutse ku nguge nawe akibona nyine nk'inguge hariho n'abajya bayipfa ariko ikibazo ni uko bamwe usanga babyitirira abandi nagaho imineke bagira gute noneho icyo kintu nacyo kikaba ikibazo cyaho umuntu yaturutse umuntu umwe yaturutse ku Mana undi aturuka ku nguge nacyo kikaba ikibazo gikomeye bamwe bibona nk'abantu baje kuri iyi si kandi ubuzima bwabo ukazarangira kuri iyi si uwo nguwo nawe afite uko agomba kwitwara ndajya impamvu ndimo kuvuga ibi ngibi ndimo ndagira ngo nsasire ibintu ngiye kuvuga ndagira ngo uyu munsi mwereke yuko identite yawe uriwe bidashingiye ku bintu ubona n'ibyo utekereza cyangwa n'ibyo isi ivuga nuko abantu bakubona cyangwa nuko wibwira hanyuma hari abandi batekereza yuko ubuzima nyine wenda butangira kuri iyi si bukazarangirira ahandi hantu mu ijuru nyine abantu bakayifata gutyo hari n'abandi bavuga ngo umuntu ni fruit ya incarnation mbese ni ukugenda umuntu yiyubura akagenda akagaruka akagenda mu kintu cyangwa akazagaruka mu kintu akaba umuntu akaba yapfa akagaruka mu njangwa akagaruka mu biki ibyo byose ni ibitekerezo biri hano hanze kandi ko abantu bayivuga hariho n'abatekereza yuko umuntu yaremwe n'Imana aturuka ku Mana imuzana hano ku isi kandi ni naho azarangiriza ubuzima bwe ni nabwo buzakomeza kuri ku buzima bw'ubumana ntabwo bujya burangira harangira ubuzima bw'uyu mubiri urabora
numvaga wirata cyangwa se yumva ari igitangaza kubera umubiri we amenye yuko umunsi umwe uzabura ukarangira wumvaga yarawubakiyeho amenye yuko yubakiye ku kintu kitaramba ku kintu kitarimo atagagombye kwishingikirizaho hanyuma se ubundi turi bandi wowe wisobanukiwe wowe uzuriwe wowe umuhanga wize cyane ubundi urindi uwakurekera umwanya wasubiza none se wowe utawumva urishidikanya urindi ko hano hanze dufite ikibazo cy'abantu bafite ikibazo cya identity hari abantu muri iyi minsi usanga barimo gutekeranya ngo ariko ubu naba ndu umugabo cyangwa naba ndu umugore se ko navutse ndi mfite ibintu biranga abagabo ariko ndiyumva ukundi kuntu kundi ni ikibazo cya identity rero uyu munsi hari abantu bumva baba abagabo abandi bakaba abagore mu ma system ariho mu makuran ariho ariho uyu munsi umugore akaba yumva yaba umugabo sinzi niba abagabo bashaka kuba abagore ariko barahari byose bikagenda bigashapinga uburyo umuntu yitwara n'uburyo umuntu akora ariko mu byukuri urinde wumva urinde uriye umubiri wumva uriye umubiri uyu nguyu uzashira mu mwuka abantu bagahita bawuhunga bakawushyira mu isanduku bakagenda bakawutaba bikarangira niho imyizerere yawe n'imitekerezo yawe wumva ariho igarukiye nuko nguko wibona none se uri umwuka hari abantu bari ku isi nabo badahari bumva ari umwuka bari mu ijuru barangije kujya mu ijuru bagenda kuri iyi si bakora kuri iyi si ariko ugasanga barimo barakora ibintu nyine by'abantu bo ku isi ariko bumva nyine bari mu ijuru iriye bakumva ni umwuka none se uri umwuka uri n'umubiri urinde mu by'ukuri hanyuma hakaza ni nyine na byane navugaga by'abantu bibaza ngo batiyizi umuntu akaba yakwibaza ngo se mva hehe babandi nyine baba ngo ntituzi ibyo turi byo ntituzi ibyo turi byo tubona nyine turiho tugenda aha niho hajya hava n'abantu nyine rimwe na rimwe umuntu akitekereza nk'umubiri gusa kandi akumva yabaye imana hari abantu bazi ko ngo ari imana umuntu wambaye umubiri uyu mubiri nyine ubora akumva ni imana akumva ni igihangange kugera nubwo umuntu yumva yisanishije n'ikintu afite akumva ni agaciro ke kari mu modoka afite akumva yabaye igitangaza kubera imodoka agendamo yakubaka inzu nziza akumva ni igitangaza kubera ko yubatse inzu ya etaje yakwicara mu ntebe nziza y'ubuyobozi imuha ububasha akumva yabaye igitangaza kubera aho yicaye gusa mu by'ukuri bibiliya ivuga kuri indi turashaka kuvuga bibiliya ivuga kuri indi ko ahanga niho hajya hava umuntu kwisuzugura akimanura akajya hasa akanabyemera akamanuka ubwo akamanuka cyangwa abantu bakamumanura bigakunda ni naho hajya hava umuntu kwizamura akitumbagiza akigira igitangaza kugera ubwo yumva yahinduka imana y'abantu y'abandi bantu nawe akumva ntakeneye imana akumva arihagije akumva ari igitangaza aha hose rero niho hajya hava ibyo ngibyo byose umuntu wisobanukiwe n'isi ntishaka ko abantu bisobanukirwa kuko isi irashaka kurandura imana kuko mu mana niho umuntu yisobanukirwa nibwo amenya agaciro ke kuko agaciro ke kadashingiye ku bintu atunze kadashingiye ku modoka kadashingiye ku kunza afite agaciro k'umuntu ntigashingiye ku myenda yambaye kuko n'umuntu ayivanamo
niyo waba wabaye ikote rimeze gute cyangwa inkweto bivanamo umuntu ntakambara umwenda ngo yumve yishe igihugu yishe isi yigira igitangaza kuko ko agaciro kawe karenze iyo myenda wambaye agaciro kawe karenze n'ubukene ufite niyo waba wabaye ubusa undi yambaye ufite agaciro kanini karenze uko wibona nuko abantu bakubona ntabwo agaciro kawe gahuye n'ibyo ufite n'ibyo utunze kuko urenza aho ngaho ndagira ngo rero tuganire umuntu agaciro ke nakahe abandi ko bakubona uko bibona na uko wibona mu byukuri agaciro kawe nakahe urinde uravahe urajya hehe tujya twumva abantu benshi birati imibiri bambaye umuntu akavuga ati njye uyu numubiri wanjye nzasamba nuko nishakiye yewe nishaka njye nzaniyahura nishaka nzica n'umuntu nishaka nziba nishaka nzakora igi mbese ukabona muri we uko identite ye niwe ubwe wewe ubwe akumva niwe akaba ari we wireba ntagira ahandi ahantu areba akumva agaciro ke kari mu bintu atunze ku buryo niyo bya bintu bishize kuko ko bijya bishira amanuka neza akamanuka hasi ku buryo ashobora kwiyahura ngo yahombye ibintu byagira amafaranga yashize amafaranga nikize ikintu kizakubwira yuko ikintu atari cy'agaciro cyane kukurusha wowe ku giti cyawe nuko bya bintu bigeraho ngo bigashira cyangwa ukanabisiga isi rero ntabwo ishaka yuko abantu nyine bamenya agaciro bafite kugira ngo ibashe kubakoresha ibyo yishakiye ibagire uko ishaka umuntu wisobanukiwe wamenye uwo ari we aho aturuka n'aho hajya ntabwo uzamukangisha amafaranga ntuzamukangisha ibyo ari byo byose ntabwo azagukundira ibyo bintu isi ntibikunda nawe ntizabigukundira kuko umunsi watangiye kwisobanukirwa nibwo uzahura n'amatake menshi abantu bakumvisha ko nta kintu uvuze kuko ntabwo barimo kukuyoza imyanda ntabwo wanze kuba agatebo bayoza imyanda icyo gihe rero uzahura n'ibintu byinshi cyane bikurwanya kubera iki ko wabyanze kandi ingero ni nyinshi wazireba hagati y'abantu wazireba mu muryango wazireba hagati y'ibihugu wazireba hagati y'imigabane ibyo wabibona ni ibintu bigaragara ibyo mvuga nawe wabireba twebwe turi bandi wowe urinde woweho urinde wowe se utizi urinde bibiliya iratubwira ngo turi urusengero rw'imana turi ubuturo bw'umwuka wera kandi urwo rusengero rurera urusengero ni ahantu hakorerwa imihango y'ubumana aho imana iba ihurira n'abantu ikaganira n'abantu none imana rero agaciro kawe imana yaragafashe ikazana binyuze muri yesu kristo irakazana ikazana muri wowe uhinduka ubuturo bw'imana uhinduka urusengero rw'imana aho niho hari agaciro kawe umuntu utazabimenye rero utarabimenye neza atuma ibintu bimwinjirira akifata nk'aho nta gaciro afite akifata nk'uko isi bishaka cyangwa nk'uko watekereza nk'uko isi imucisha bugufiya nk'uko ibibazo bimucisha bugufiya hanyuma ka gaciro ke akagatakaza turi urusengero rwera urusengero n'ubundi rusanzwe abantu barwubaha n'ubundi rurubaho kandi abantu bose bazi ko urusengero ugomba kubaho urusengero ntabwo ari puberi ntabwo ari ahantu bamena imyanda ntabwo ari ahantu ushobora gusanga abantu bitwara uko bishakira ariko usanga abantu iryo hame n'ubwo bumenyi batabufite ko urwo rusengero rwera urera muri wowe imana urubuturo bw'imana ntabwo uri agaciro gato gakeya nk'uko wibwira cyangwa nk'uko ubitekereza kuko imana igutuyemo umwuka w'imana ugutuyemo ariko umwuka w'imana n'imana ntabwo bitura muri wowe ku gahato
iyo ushatse uzanamo imyanda kuko kuri urwo rusengero ugomba kuba rwera iyo uzanyemo imyanda ukazanamo pubere uzagira ahantu barundi imyanda uzumva ukuntu hanuka nawe ntiwahaba Imana ikunda abana bayo ikunda ubwoko bwayo nawe iragukunda ariko irashaka ko wiha agaciro ukamenya uwuriwe ukamenya ko urusengero rw'Imana umwuka gutuyemo hanyuma ukemera uwo mwuka kaza kaguturamo niwemere ibindi byose ko byinjiramo ngo biguhindure ikimoteri cy'imyanda hanyuma ibya bindi byose by'ibinyamwanda byinjiremo Imana idufashe Imana idufashe kubyumva Imana igufashe kubyumva ngo kandi urwo rusengero ni wowe abantu bazi ku rusengero ari amazu insengero naho abantu bahurira naho hitwa insengero hitwa eglise naho abantu cyangwa se eklesia naho abantu bahurira bahuriye ku kintu kimwe bahuriye munyire mu gushaka Imana ariko urusengero nyarwo ni wowe umwuka wera gutuyemo uwo ni wowe ni wowe rero ntabwo uri wa wundi uko isi gutekereza n'uko ikubwira ugomba kwitwara kuko isi ishaka yuko abantu bajya mu gusayisha mu byaha n'imyanda kugira ngo ibone uko ibayoza imyanda nyine ariko umuntu wisobanukiwe ntayo ari imyanda niyemera kuba kuko Imana hari ibyidaturana nabyo hari imyanda nti Imana ntiturana n'imyanda mu muntu ntabwo bibaho umuntu wisobanukiwe rero hari ibyo temera ko bimwinjiramo hari imitekerezo temera ko mwinjiramo hari imivugira temera ko mwinjiramo hari ibintu afungirana kandi attention hari ikintu ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo umuntu usenyurwa urwo rusengero urutinyuka gasenyurwa urwo rusengero ngo Imana nayo izamusenya nuko uvuga ngo uri w'agaciro agaciro karenze buri kintu cyari cyo cyose ntiwakabona mu giti ntiwakabona mu nyamaswa ntiwakabona mu nzu ntiwakabona mu mafaranga ntiwakabona nta n'ikindi kintu Imana yitaho nkuko yita ku muntu wayo umuntu wese yaremye ariko abantu barimo kugera bitesha agaciro bakihwanisha n'ibintu batunze umuntu yatunga ataje akumva nibwo yageze agaciro ariko etaje ntikurusha agaciro kuko ishobora no kuvaho yavaho ubuzima bugakomeza kandi na nyuma yabona ubuzima hari ubundi buzima inyuma y'ubu ngubu kuko ibyo ufite uyu munsi uzabisiga ariko ubuzima muri wowe agaciro muri wowe uzakomeza ugenera nako ubane na kwiteka ryose ntago umuntu apfa umuntu ava muri buno buzima akinjira mu bindi uyu mubiri ukaboruka vaho kuki uyu mubiri ugushuka uyu mubiri ugatuma wigira igitangaza uyu mubiri ugatuma wigira Imana ukigira Imana y'abandi uyu mubiri ugatuma uhindura ingendo wigendesha ukuntu runaka ukumva wawe gitangaza wakwireba amabuno wakwireba inseko wakwireba amaso wakureba uko ukumeze ukareba ibituza wakureba iki ukumva wawe gitangaza uyu mubiri ntuzi kubora agaciro kawe ntako kari muri uyu mubiri karenze agaciro Imana iguha kuko Imana izigatura muri wowe ikaguha muri wowe ubudapfa ukabaho bigatuma wowe ubasha kurenga imyumvire n'imitekerereze ipfuye imitekerereze migufiya umunyabwenge zakubwira ngo ngewe naraminuje mfite ubwenge ndi gitangaza ariko ndagira ngo ibi bintu byumve agaciro kawe ntabwo kari mu byo utunze bigushuka hari abantu bashutwa n'ubwiza hari abantu bashutwa n'amafaranga ku buryo amafaranga atuma bitwara nabi umuntu yatunga amafaranga akaba aribwo ajya mu ndaya akaba ajya mu bikozi soni akaba aribwo ajya mu gusinda ibyakagombye kumwubaka bikubaka n'abandi bikubaka n'isi akabyayisha kubera kutisobanukirwa ni gute ushobora kuba warize ushobora kuba usobanutse ukanywa itabi ryanditseho ko ryica ukarigotomera kandi uzi ko hari abo ryishe uzi gusoma uzi kwandika ukabyemera ni gute ujya mu byo by'abwenge ni gute umubiri wawe uyu nguyu Imana yakubwiye ngo usenya uyu mubiri w'urusengero ari rwo wowe urusenya ari rwo izamusenya ugatinya ukajya kwisenya ukitwara buraya umubiri wawe ukawuyoza
imyanda yose ni gute uko nuko utisobanukirwe numa yakwisobanukirwa neza hari ibyo utazakora hari ibyo utazajyamo ariko hari bitazagutinyuka hari bitazagukora akora umukobwa wisobanukiwe neza akamenya uwo ari we ntabwo abagabo zapfa kumukora uko bishakiye azavuga ati oya wanyibeshyeho agaciro kanjye ntabwo kari mu byo umfashisha ntabwo kari mu mafaranga umpa ntabwo kari izo muri izo ntuki urimo kunkorakoza umuntu wisobanukiwe amenya ko ari mugari amenya yuko ari ishyanga ibyo byo wenda ndabigeraho nubwo ngo abantu hari ukuntu batisobanukirwa bafite uko bibona bafite uko abandi bantu babona kandi uko kutisobanukirwa nuko kwitwara bitewe nuko abantu babona nuko bibona nibyo bibica ariko twebweho turi bandi wowe nanjye turi bandi wowe wisobanukiye ukamenya yuko uva ku Imana imbaraga zawe ziri mu Imana ubuzima bwawe buri mu Imana ko urusengero rw'Imana kandi umwuka wera gutuyemo wiyumva nkandi urinde Bibiliya tubwira ngo turi ubwoko bwatoranijwe buri muntu wese Imana yaramuremye kugira ngo agire ubusabane nawe aze imuturemo ariko umuntu wayemereye neza Imana ikazi kamuturamo nubwo se butitwara nk'uko ubundi bwose bwitwara nubwoko bwisobanukiwe bwabashije kumenya identite yabwo nubwoko bwatoranijwe uruwatoranijwe ntabwo usa n'abandi nubwo umeze nk'abandi ukagera nk'abandi ugaturana n'abandi ariko uyisobanukirwe ntabwo uri nk'abandi kuko uwiteka gutuyemo umwuka wera gutuyemo kandi impamvu gutuyemo ni ukugira ngo wiheshe umuheshe icyubahiro amen turi abatambyi bihoraho turi abatambyi b'ubwami umutambyi w'ubwami akora ibyo ubwami bushaka umutambyi w'ubwami ntiyambika uko yishakiye ntavuga uko ashatse ntakoyora n'imyanda yose ngo azane ibwami tugomba kuba abantu bubaka ubwami bw'Imana mu byo tuvuga mu byo dukora mu migendere yacu turi abatambyi b'ubwami abatambyi b'ubwami bagaragara nka shebuja bakora ibyo shebuja yababwiye bashimisha shebuja ubwami ndimo kuvuga ni ubwami bw'ijuru ni ubwami bw'Imana isumba byose turi abatoranijwe abatambyi b'ubwami ntabwo turi ababonetse bose wikwitwara nk'ubonetse wese ngo nubonishe itamba nawe ugende nkayo ukurikire wikurikire ibije byose abantu ntibashaka bajye mu byo bashaka babikore kuko hari ibyo tutazababuza n'Imana ntifata abantu ku ngufu natwe ntituzafata abantu ku ngufu ariko mu byo dushinzwe kubabwira ngo ibyo birabica ibyo ngibyo ni mu bireke ni mu bivemo ni mu kizwi ni muve mu bibica ntabwo muri abasanzwe muri abantu basanzwe mwatoranijwe muri abatambyi b'ubwami ngo turi ishyanga ryera n'abantu Imana yaronse turi abantu Imana yaguze iby'igiciro itugura amaraso y'umwana wayo w'ikinege na amaraso y'igiciro rero Imana yatanze umwana wayo ngo adupfire ku musaraba tumenere amaraso ntabwo yadutanze kugira ngo twitware uko twishakiye tuhinduke ibintu by'agaciro bikeya woye yatanze umwana wayo kugira ngo tube abagaciro atuvane mu maboko ya Satani aducungure akomeza tuyobore akomeza tugire inama akomeza turwanirire kandi n'uyu munsi aracyatuvugane wakwemera uyu munsi ugahinduka ukemera Yesu wakwitangiye hanyuma akakugira uw'agaciro akakwibutsa kuri uw'agaciro nawe ukareka kwisuzugura no kwemera ko ibintu byose bigukandagira no kwemera uko witwara nk'uko ibintu byose birimo kuza ibintu biraje mw'abantu umwe ibintu biri hano hanze abantu nibataba amaso bazata agaciro
isi bayoze imyanda yose kwa ko batabashe kwisobanukirwa kandi niwe umugambi wayo niwe umugambi wa Satani impamvu Imana yatugize yadutoranyije katugira ishyanga ryawe ryari katugira abatambyi ngo nuko kugira ngo tuyiheshe twamamaze ishimwe ryayo ishimwe rya duhamagaye niyo mpamvu umuntu ariho nuko kugira ngo yamamaze ishimwe rya muhamagaye ntabwo uriho kugira ngo urye udamarare utunje biriya bintu byose biriya nibigufasha muri urugendo ari kuriho kubera ko Imana yabishatse igushyira kuri iyi si kugira ngo wamamaze ishimwe ryayo uyigaragaze mu bantu ugaragaze ko ibiriho byose n'ibikorwa byose n'ibyo ubasha kugeraho atari wowe ku giti cyahubwo ari Imana yabikugirijeho ndagira ngo nkubwire aho waba uri hose n'ibyo wabutunze byose intebe wawe wicaye aho yariyo yose ujya wibuka yuko Imana ari yo yahakugirije kandi unasubiye n'inyuma wabibona ko aho umuntu aba yaraciye hari inyuma iyo umuntu asubiye inyuma nibwo abona neza ikiganza cy'Imana na presence y'Imana mu buzima bwe ngo kera ngo ikindi ngo nuko kugira ngo nyine tuyigaragaze ishimwe ryayo twamaze ishimwe ryayo kubera yuko yadukuye mu mwijima ikadushyira mu mucyo wayo ntago turi ba bantu bakigendera mu mwijima ahubwo yadushyize mu mucyo wayo ubwenge buzima buturuka ku Mana imbaraga nzima zituruka ku Mana gukomera kuzima guturuka ku Mana uburinzi buzima buturuka ku Mana nta muntu wirinda nta nurindwa n'amafaranga nta nurindwa n'ikoranabuhanga kubera yuko Imana itakurinze ikintu cyose washyiraho nka bariyeri ihagarika ibintu bigutera ibyuzi n'ibyo utazi byose Imana hatari uburinzi bw'Imana nubwo waba uyihakana nubwo waba utayemera ariko ndagira ngo nkubwire ngo Imana niyikurinze Imana niyigushoboza Imana niyikubeshejeho uburinzi buzima buturuka ku Mana abantu bisobanukiwe bari mu mucyo w'Imana abatari bisobanukirwa kandi bibwira ko bisobanukiwe bibeshye bari mu mwijima wowe uri hehe uri mu mwijima w'Imana cyangwa uri mu mwijima wa Satani cyangwa uri mu mucyo w'Imana uri mu mucyo w'Imana cyangwa uracyari mu mwijima nakugira inama ngo uve mu mwijima wemere Imana ikukure mu mwijima ngo kera ntitwari ubwoko ariko ubu ngubu Imana yatugize ubwoko abo nibo turibo nibo kukubwira abo turibo ntabwo ndimo kukubwira ibyo utunze ntabwo ndimo kukubwira diplome utunze kwa ko benshi barazifite nange kukubwira hari izo mfite hari nibyo ntunze nundi arifite ariko ntabwo agaciro kawe kari mu byo utunze ni kari mu byo wize mu madiplome ufite nushaka kumanura umupira uze hasi kugira ngo ubone ibizima umigire identite nzima ubashe no kwinjoyinga ibyo byose ufite ariko hari ikibanza ni ukumenya yuko Imana ariyo ifite byose mu biganza byayo ari ikubeshejeho ariyo yakugira neza ngo cyane twari twakababarirwa ariko ubu ngubu twarababariwe Imana yakubabariye Imana yakugize ubwoko kuki witwara nkuko abandi bose bitwara kuki ushaka gukora nkuko abandi bose bakora kuki ushaka gusa nuko isi isa kandi Imana yabigusobanuye neza ikakubwira ngo urugwako bwatoranijwe abatambyi w'Uwiteka uri isanga ryera ry'Imana ab'Imana yaronkishije amaraso y'igiciro ndagira ngo nkubwire rero wongere witekerezeho kuko umuntu warangije kumenya uwo ari we neza akisobanukirwa nubwo atava mu bandi kuko ntago tuzava mu bandi ntituzagira n'isi yacu kuba tukiri mu isi ariko mu ijuru dufite aho tuzaba iyi si yanga kumva yanga gukurikira yanga gushakisha yanga kumva ibyo tuyibwira haraho
iyi si tazagera ari aho abantu batazagera bagera mu bintu byose basayishemo ariko haho batazagera amen mani shimwe cyane ntabwo rero tuzitandukanye wena ngo duturu kwacu ariko hari ibyo tutazakora nk'ibyo bakora umuntu wese ari ibyo tutazakora nubwo isi yahinduka abajura bose ntabwo tuzaba abajura ngo twibe nk'uko biba nubwo abantu bahitamo kubeshya ntabwo tuzabeshya kuko umwe turabana b'ubwami ubwami bw'Imana buzirana ni no kwiyandarika ntabwo tuziyandarika mu byo tuvuga n'ibyo dukora wowe wisobanukiwe reka kwiyandarika reka kwemerera isi ngo igutware uko yishakiye reka kwitwara nk'uko abandi bose bitwara menya ko uri uw'agaciro ko uri umutambyi w'ubwami ko uri umwana w'Imana hanyuma umenye uko ubwo bwami bwitwara ntabwo abantu ntabwo isi ugomba kwemera ko isi ikugira agatebo kayo rivu byanjye kandi isi nayo irabikeneye numva nta n'umuntu wakagombye kurwanya ibi ngibi umuntu aba arimo kuvuga kuko uri uguhamagara abantu ngo nibave mu byaha bareke kwemerera ibintu bidasobanutse ibintu bidafututse ibintu by'amafuti ibintu bitanyuze mu buryo ngo bibinjirire umuntu wimenye neza kwisobanura ari imiryango afunga akayifunga ntavuga ibyo yishakiye ntakora ibyo yishakiye umwana w'ubwami umutambyi w'ubwami ntabwo arya ibyo abonye byose ntiyandavura ntatoragura umutambyi w'ubwami ubwami bw'Imana ntabwo yitwara nk'uko isi yitwara ndagira ngo nguhamagarire guhinduka uhinduke umenye uwo uriwe byose bipfira mu kutimenya ibikwinjira byose bicunga nyine wabyemereye biragukorakora ukemera birakongorera ukumva birakureba n'inseko ziza bikakubeshyesha inseko ukemera bikwicira ijisho ukaza bigushikisha amafaranga ukaza amafaranga ni ikizi ubutunzi ni ikizi ubutunzi buzima ni bwa bundi utungiye mu bwami bw'Imana buhesha Imana icyubahiro bwemera ko byose umuntu abihabwa n'Imana ntabwo kwemera Imana no kwizera Imana no gusenga bibuza umuntu gutunga ahubwo bituma bitunga neza ndagira ngo nawe ubifite ubizane mu Mana nibwo uzagira umutekano muzima ukagira n'umutuzo muzima amen ntabwo impinduka nzima rero ntabwo zizazanwa n'abandi bantu izazanwa n'abantu bisobanukiwe nibo bashobora abantu bisobanukiwe niba bashobora kutemera ibintu bivuye imahanga bikaza bya bindi ntabwo umuntu amira bunguri abo niba bazana impinduka kuko hari ibyo banga bakabana byanga mu buryo ubwo ari bwo bwose bakicwa n'inzara nibemere kuzuza ibifu byabo kugira ngo hanyuma isi buzuza ibifu bahajya ariko babisuzugurukiye bimaze si kugusuzugurikira mu bintu ibintu ukabitunga ariko nta mudendezo ubifitemo ubisuzugurikiyemo bimaze iki nta mpamvu rero nta mpamvu yo kutisobanukirwa kuko kutisobanukirwa nibyo bizana akaga hari abandi bantu bisobanukiwe ukundi kuntu ukundi pe umuntu arisobanukirwa aravuga ati ngewe ndi umukire ngomba kuba umukire kandi si ibibi ni byiza ageraho agira amaprinsipe agenderaho arakora abigeraho n'uyu munsi abirimo kandi biramufashije hariho abantu bisobanukiye muri ubwo buryo kandi ibintu babigeraho parce que chez eux tout le coup sont permis ibintu byose yabikora ariko akabigeraho abana b'Imana ibyo ntibabyemerewe rero hari ibyo tutemerewe gukora ariko nta n'ubwo binavuze ko n'ubwo tutabyemerewe tutakora ngo bikunde kuko dukorera Imana ishoboye Imana ifite imbaraga Imana ishobora gutungisha abantu bayinambyeho abantu bayizeye abantu bati biyemeje kutiyanuza nk'uko ba Danieli Shadraka na Abednego babigenje bakankwiyandurisha iby'ibwami ibiryo by'ibwami bakabyanga kandi Imana yarabazamuye
iyo mana rera cyakorana uyu munsi wanze kwiyandurisha iby'isi kwandurisha uyu munsi nawe wazamuka kandi Imana yakugirira neza abatambyi b'ibwami rero ntabwo barya ibyo babonye byose ntibandavuri kubyo babonye byose ntibamiragura ibyo barya kagabuye hanyuma bakamira ibinozi ntabwo bapfa kumiragura ngo ibintu byose ngo uko bije bamiragure baturaho ngaho buzuza inda gusa inda yisha abantu barashaka kuzuza inda abantu barashaka kuba nk'uko abandi babayeho wisha kuba nk'uko abandi babayeho ntacyo bimaze kuzuza inda uyujurishije ibyo wibye uyujurishije ibintu wavanye mu busambanyi uyujurishije ibintu bigusuzuguza by'urukoza soni ntacyo bimaze niyo uzanabigira pe uryo haje uzambara neza ariko umutima uzahora gukomanga niba utakina ufite ariko umenye yuko identity yawe ntabwo ari iyo ngiyo yo gusuzugurwa yo kuyora ibintu byose yo kurya iburi kintu cyo cyose bagutamitse we haraho bigera umuntu akavuga ndabyanze ibisimbishaka ubutumwa abantu niba babwumvaga bakabyitaho umuntu akamenya agaciro ke akamenya uko agomba kwitwara akamenya uko agomba kubigendamo ni byiza kwifuza ibintu biri hano utabyifuje nti waburi muzima ukwifuze kugira etage kwifuza kugira inzu kwifuza kugira amamodoka kwifuza kugira amafaranga kwambara neza gusohokera ahantu heza kwihabura ikintu icyo ari cyose ni ukuri biraryoshye pe niyo umuntu yabishoboye biraryoshye n'ubuzima bamwe abenshi babyita ngo kurya ubuzima ariko ndagira ngo nkubwire identity yawe ntikwemerera niba utari wabigeraho ntikwemerera gushaka kuba nk'uko abandi babayeho uzi barayivanye hehe kuki wifuza kukurya kuba nk'uko inda zibayeho zirahari zimwe zataye umutwe izindi zirakize hariho ababiteramo umutwe hariho n'abandi bakira none se kuba umuntu yarakize ukabona agenda mu modoka hariho narinzi w'inkumu utaranashatse wari ufite imodoka agenda zihinduranya ariko bavugaga ko uwazimuhaye yari yaranyijwe na sida yaramuteyemo n'iyo sida ayo ni amakuru bavugaga sinigeze mupima ariko tekereza ubwo ubuzima bwe ntiyaburangije hari igihe rero na ubuzima bwacu ntabwo buhagarariye kuri twebwe ubuzima bwacu buva ku Mana bugakomeza muri twebwe harimo amahanga ngo turi ishyanga uwiteka yaronse muri wowe harimo ishyanga harimo abandi bantu bazakuvaho tekereza uwo muntu wahisemo ubwo buzima ubuzima agabuhagarikira aho ngaho nuko ngo ibyo ari kuzamukomokaho byose n'ibyo ari kuzaba byose yabirangije aho ngaho arabirangiza yarabirangije none se ndagira ngo nkubaze wowe wahitamo iki ko ibyo bintu birangiza ibyo bintu ukarangiza ubuzima bwawe abuzukuru n'abuzukuruza bari kuzakuvaho bakarangira aho ngaho ubwo nibwo buzima ushaka guhitamo iyo utazi identity yawe nibwo iyo uri umukobwa abahungu bagutinyuka bakagukorakora iyo bagukorakoye nawe ukabemera kubera ko utazi uwo uriwe bitewe n'amagambo bakubwiye cyangwa n'uko bagaragaza cyangwa n'ibyo bagushukishe baguhereje bagutera inda ubuzima bwawe rwa rugo bakubwiye rurangijwe n'iki ntiwamenye uwo uriwe iyo uza kuba uwo uriwe waravuze ngo oya urankorakora ariko sindi wa wundi wanyibeshyeho kandi nuko batajya babimenya iyo wabashije kuresista akabyanga agira agaciro muri maso ya wa wundi kwa kundi bagenda bahererekanya amagambo bavuga ngo uriya mukobwa ni indaya nawe uzajyeyo uriya nanjye n'uriya ahubwo baravuga ngo uriya mukobwa n'ibamba yikomeyeho yarisobanukiwe ahubwo bakagukunda kuruta uko bakwanga abandi rero baravuga ngo reka mbikore ngo atazanyanga atazagira gute oya ntabwo ari byo ntabwo kubona akazi bisaba ko ugomba kugasambanira ntabwo kubona kugira icyo ukora bivugwa ko ugomba gutanga ruswa oya niba ashaka babijyane ariko ndakubwira yuko umunsi wabyanze ukanga izo ruswa
z'ibitsina cyangwa ukanga kugambana cyangwa ukanga kugira ku kintu kubera ko wishe umuntu cyangwa se wishe ibintu by'umuntu Imana izakurengera byanze bikunze iyo mana niko ikora kure yuko uri muri bwa bwami ntabwo inzara zakucira muri bwa bwami ntuzanasuzugurukira muri bwa bwami kuko ko Imana izaguhagararaho Imana izakurwanirira kubera ko wayihesheje agaciro warayubahishije mwebweho abandi ninda mwebweho abandi nabasinzi mwebweho niba nkabo mwikora nkabo mwibeshya nkuko abandi babeshya wiryajya nkuko abandi barya wiroga nkuko abandi baroga kujya ngo ugire ibintu hari abantu bahisemo kugira ibintu niyo bakwica umuntu cyangwa kwica abantu ariko akemera akabigeraho ntabwo ari ibyo ngiby'Imana gushakaho sinabye yaguhera ubwo buzima sinabye yakwicarije aho ngaho sinabye yaguhereye uwo mwanya abantu bisubireho abantu bamenye identite yabo bamenye uwabahamagaye bamenye nuko bagoma kwitwara abantu batazi Imana yabo bimika ibigirwamana bakimura Imana mu mitima yabo bakimiramo Imana bakimika ibigirwamana mwebweho mu bareke bimika ibigirwamana bashakisha ubwo butunzi kuko ikuzimu bajya babutanga ariko mwebweho mwisa nabo mwe gusa n'isi Yesu rero aracyabategeye amaboko Yesu aracyabingingira Yesu uyu munsi aracyarimo kukwinginga ngo wibaga reka kuba agatebo ka yorivu reka kwitwara nk'uko isi yitwaye menya uriwe menya identite yawe garuka aracyaguhamagara ngo garuka uri hafi garuka wowe ubirimo komeza garuka kuko ruko hari nabandi baje ntabwo Yesu ntabwo agerebaho aho umuntu yarageze ahubwo reba intambwe ateye aza ngwino rero ngwino Yesu akugirire neza ndagira ngo uyu mwanya wongere witekerezeho umenye identite yawe umenye uwuriwe ongera witekerezeho umenye ko uri umutangi w'ibwami umenye yuko uri uwo Imana yaronse mu maraso y'igiciro umenye yuko utagomeye kwemera ibintu byose ngo bikwinjirire uko byishaki nimureke kwandavura ngo mwandavuzwe n'isi mwandavuzwe n'ibintu bishira nimureke kugambanirana nimureke kugirana nabi kubera ibintu barabishaka bakabigeraho nawe wumva utabigeraho Imana ifite imbaraga zituma zagufasha kubigeraho Imana ifite imbaraga zatuma Imana ifite imbaraga zatuma ubasha kubigeraho yemereri ureke kwitwara nk'uko isi yitwara ureke gushukishwa iby'isi irimo gushukisha abantu byanjye reka Imana ikugirire neza nimugarure imitima yanyu mwemerere Imana ibagirire neza mwebweho nimureke iby'isi irimo gusayishamo n'ibyo irimo gushaka byose gukora nimureke ba nyirabyo bagende hari igihe kizagera isi igashakisha ijambo ry'ukuri igashakisha aho yarivana koko izaba irushya ikinyoma hari igihe kizagera abantu bagashakisha abantu bazima batandukanye n'ibyo abantu basayishijemo hari igihe kizagera abantu bagashakisha umukobwa muzima wirinzi hari igihe kizagera abantu bagashakisha umugabo utarya ruswa utitwa nk'uko abandi bose bitwara hari igihe kizagera isigashakisha umunyakuri kandi umunyakuri ni wowe warangije kwisobanukirwa ukamenya uriwe mu mana ukamenya yuko urusengero rw'Imana rwarundi rutavogerwa kandi rwera urw'Imana ituyemo ukamenya yuko Imana igutuyemo ukamenya ko utari rubanda reka majority igende reka rubanda igende hanyuma wowe usigare uriwe uru rusengero rw'Imana umwuka atuyemo umwuka ashoboza umwuka arwanirira ngo kuko uzarutsemba uretse nawe ko warutsemba ukabipfa n'Imana ariko nuzatsemba urusengero rw'Imana uhinduka urusengero rw'Imana Imana izakurwanirira Imana izakurengera Imana izaguha ibyo utatekerezaga Imana izakugeza aho utatekerezaga Imana izakuzamura Imana izagira uwo agaciro
uyu munsi Imana ikugira uw'agaciro kuko wanza kwiyanduza ngo yandurishe iby'isi irimo kwandurisha abandi. Imana ikugirire neza, Imana ikwiteho, Imana ikwiyereke mu izina rya Yesu. Reka dusenge. Data Mana ishobora byose, turagushimira ijambo ryawe. Ukomeze ubane natwe, ukomeze ubane n'abaryumvise bose. Hanyuma buri wese umushoze, buri wese ugendane nawe, buri wese umuhe kwisobanukirwa. Wari waragiye kure, Uwiteka yongere amenye identite, amenye uwo ari we muri wowe, amenye ko ari urusengero rwawe, kandi ko Umwuka Wera amutuyemo, kandi ko atagomba kwemerera buri kintu icyo cyose kimwinjiramo, kimwanduza, kimutandukanya nawe, kimuhindanya. Komeze ubane na buri wese, ubane natwe, utugirire neza. Icyubahiro kibi cyawe uyu munsi n'iteka ryose. Amen.